Yesu nashimwe, turashima Imana iri kumwe natwe kandi Imana y'ubutware, Imana ifite ubushobozi bwinshi. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite intego cyangwa se umutwe uvuga ngo abakurwanya uzabashaka ubabure, cyangwa se rivuga ngo witinya. Ariko reka twubahe Imana, tubanze dusenge. Imana, turagushimiye, uri Imana ifite byose mu kuboko kwawe, uri Imana y'ubutware, uri moristi forobreve ene ota wita boni adakotestezi zabroy fo. Fasha umuntu wese ugiye kumva iri jambo ryawe kandi ugire icyo ukorera abera. Turagushimiye, abana n'ubwoko bwawe mu ijambo ryawe kandi ugire icyo urema, bikore mu izina rya Yesu, amen. Dushimiye Imana igira neza kandi ifite ubutware. Hari ibintu byinshi bibaho, ariko dushimira abenshi bajya bakorana n'Imana. Mu bintu byose twabonye Imana, hari imbaraga z'Imana igenda ikoresha kugira ngo abera bayo be kujya impaka nayo, kuko hari imirimo myinshi twagiye tubonera mbere y'Imana yagiye idukiza impfu nyinshi zitandukanye, idukiza ibikomeye byinshi byagiye bitambuka, ariko Imana ishimwe. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana riri hano muri Yesaya mu bice 41 ku murongo waho n'ubundi wa 12. Hari ijambo rivuga ngo abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho. kuko jyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo, nkubwire ntiwitinya, ndagutabaye. Tugiye kuganira iri jambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo witinya. Hari ibintu byinshi cyane twagiye tubona bikomeye, turabitambuka bitewe n'isezerano ry'Imana, kandi abenshi bagendaga batubwira ngo ntimuzabaho, ariko turashimira Data watumye tubaho. Ijambo ry'Imana avuga ngo abakugisha impaka uzabashaka ubabure. Hari abantu benshi bumva umuntu iyo ariho kubaho kwe kuba kuri kure, kubera yuko benshi babizera ko kubaho ari amafaranga, abandi bakizera ko kubaho ari imiryango ikomeye. Ariko turashimira Data ko kubaho ni ugusenga, kubaho ni ukwizera, kubaho ni ukubana n'Imana umuntu adashidikanya amagambo cyangwa se iby'Imana yavuze. Abantu bakomera mu masezerano bakubaha Imana, Imana ikagenda ikorana nabo imirimo n'ibitangaza. Twagiye tubona abatubanjirije ba Yosefu, abo bari kwa muka Potifari cyangwa se kwa Bapotifari, ubwo Imana yabanaga nabo igakorana nabo ibikomeye. Tugenda twumva ba Dawidi ubwo bahanganaga bakarwana na Goliyati akabakanesha. Abo bose barwanishije imbaraga z'Imana, kuko babaga bizeye Imana, kuko Imana yirwanirira abantu bayirwanirira. Iyo ushatse kubana n'Imana neza, uyiba hafi, ikaguhishurira ibihishwe. Turashima Imana. Ijambo ry'Imana riravuze ngo abakugisha impaka uzabashaka ubabure. Ni ukuvuga ngo abantu bose bavuga ngo ntuzabaho, mu izina rya Yesu uzabaho, kuko iyo twiringiye Imana tuba twiringiye ikintu gikomeye, tuba twiringiye ubushobozi bukomeye, tuba tuba twiringiye imbaraga z'Imana zikomeye. Umuntu wiringiye Imana ntabwo ajya acika intege. Niyo ageze mu gihe cyo gucika intege abasha gutabarwa, kuko ubutabazi bw'Imana buba hafi y'umuntu wese wiringiye cyangwa se wizeye icyo Imana yamubwiye. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze abantu bagisha impaka umuntu baba hafi, ntabwo baba kure. ariyo mpamvu izina ry'Imana rihimbazwe, kuko Imana itigeze idutanga mu maboko y'abapagane,
iba hafi kugira ngo irwanirire abera. Niyo mpamvu abantu bose batugisha impaka, ijambo ry'Imana yavuze ngo uzabashaka ubabure, bazahinduka nk'ibitariho. Kwa ngo ibintu biturwanya bifite isura, ariko ntabwo iyi sura ibasha kugera ku ntego yayo. Nuko ngo biza bikanga, ariko ubushobozi bw'Imana bukabirusha imbaraga. Ariyo mpamvu nta muntu n'umwe ubasha kwitambika umugambi w'Imana. Mu by'Imana yavuze, hari ibyo yavuze abantu bahari, hari ibyo yavuze badahari, ari nacyo Imana ikomerejeho gukora. Mumbugire ngo amen. Kandi mu byo yavuganye n'abera ntabwo igira ibeshya, oya, ahubwo osi erabrevostikre daide, ahubwo iyo ije gutabara abantu barabibona. Hari ibintu byinshi byagiye birwanya itorero ry'Imana, benshi baravuga ngo riraguye, ariko kubw'ubushobozi bw'Imana ntabwo ryaguye, ahubwo ririho, ikomeje gukora. Ni ukuvuga ngo ibyo yavuze mu itorero bikomeje gukora, imbaraga zayo yavuze mu itorero zikomeje kubaho. Mvugire ngo amen. Kandi ibyavuzwe n'abantu biragenda bigacika intege, ariko iby'Imana yavuze birakomeza, erifosta birakomeye, kuko bifite ikintu bita imizi ikomeye, ariyo mbaraga z'Imana. Niyo mpamvu iyo turwanishije kwizera tujya tugera mu kunesha, tukanesha ibigeragezo, tukanesha isi, tukanesha ibintu byose, kuko tuba twishingikirije umugabo ukomeye, ari we Yesu Kristo. Mumvugire ngo amen. Kandi ubu bushobozi benshi babubwita ibintu bitaboneke, ariko iyo twizeye Imana igenda idukiza ibintu bikomeye, dukiza impfu nyinshi zitandukanye, igenda idukiza abarozi benshi baba bazamukiye kurwanya abera. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana Yesu yavuze ngo babe nk'ibitariho. Ni ukuvuga ngo ibintu byose biturwanya iyo bije bisanga hari imbaraga z'Imana ziriho, kandi iyo bije bisanga hari ubushobozi Imana yahaye abera. Ariyo mpamvu abenshi bajya bita Imana itavuga. Kubera iki? Abantu babwiwe n'Imana by'amasezerano, iravuga ngo nimunyegere musenge nzabasoreza amasezerano. Benshi babona biratinze, abantu baheze ku musozi w'amagambo, inyamara Imana iratabaza ngo abantu nimwongere munyegere, muze mwenyine twihererane, musange ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije. Ariyo mpamvu nta muntu ugisenga ngo yumve yizeye Imana, ahubwo abenshi bumva imbaraga zabo arizo zabishobora gukora cyane, ariko kwabageza ku nshingano y'Imana. Ariko amen, Imana yavuze ko umuntu yiringira naho yapfa azongera abeho. Ntabwo twiringira Imana kuko twabonye ubutunzi, ntabwo twiringira Imana kuko twabonye amafaranga menshi, banko na bantante bakomeye, ahubwo Imana ikomeye niyo dukorana, niyo iri muri twe. Iri muri twe ikivuga ko iyi Mana iri kumwe natwe, ni uko ibasha kunesha ibiturwanya, ibitugerageza, ibyo ari byo byose uko bije kose bibasha gucikira intege imbere y'Imana yacu. Mumvugire ngo amen. Ariyo mpamvu nizera ko umuntu wese uri kumva cyangwa se ugiye kumva agiye kwakira imbaraga nshya muri ku kwezi kwa munani, akakira imbaraga zinesha shitani, kuko abantu baraneshejwe. Ariko nkutabarije Imana, ijambo ry'Imana riravuze ngo ibintu byose bikurwanya bizahinduka nk'ibitariho. Ni ukuvuga ngo ibintu biguhiga muri uku kwezi Imana ibikurwanirije, muri uyu mwaka Imana ibikuneshereze mu izina rya Yesu. Nakuweza lafo omebristan somenigai ninifoza laboni yasika amina dando azakiri de kotrai. Ndasaba Imana kugira ngo igushoboze ibyo wavuganye n'Imana bisohore, ibyo wabwiwe n'imiryango, ibyo byose bajye baguca intege. Imana iravuze ngo ngere usubiremo imbaraga, ibintu byakugishije impaka Imana iravuze ngo bihindutse nk'ibitariho, kandi ibintu byose byavuze ngo ntuzabaho Imana irongera iravuze ngo baho. We wari urembye, wumvaga urembye, Imana iravuze ngo baho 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 baho. Imana iravuze ngo baho, ongera usubiremo imbaraga, wongere wiringire Imana bundi bushya, wongere wizere Imana bundi bushya. Dekota sinima iwi efodrato krine mazabrini stansomenegai. Imana iravuze ngo baho baho baho, kandi witinya Yakobo
witinya kuko Uwiteka aravuze ngo witinya ibyakurwanije byose bicitse intege. Abantu bakuvuze bakozwe n'isoni, abagutanze mu bantu babonye ko Imana wakoranye nayo ariyo nzima, kandi bakurikiye Imana yawe. Turashimira Imana, ni ukuvuga ngo hari byinshi byagiye bivugwa n'abantu, Imana idukorera ibitangaza, tugenda tubona bihita tubireba mu mvugire ngo amen. Kandi byari byarasinywe yuko tutazabarama. Imana turayishimira ko twaramye. Imana ishimwe, yatwongereye iminsi yo kubaho. Nawe uriho umenye ko Imana yakongera iminsi yo kubaho. Tujye gusenga Imana tuyibwire ngo Mana, ngwino ugirire neza umuntu wese uri kumva cyangwa se ugiye kumva bumvise ijambo ryawe, kuko hari iby'Imana yavuganye natwe. Imana itabasha kuduhomba. Yaravuze ngo aho kubahomba nabahombya. Bivuze ngo ariyo mpamvu wahombye. Ushobora kuba warahombye byinshi wahuye nabyo byatumye uva ku Mana uvuga ngo nanjye ngiye gukora mere nka runaka, ariko korera Imana n'ibindi byose bizaza. Umuntu mwaganiraga yitwa Uwihoreye François Karosi. Imana ibaha umugisha. Turashimira Yesu rero kuko atwemereye tukaba tuganiriye iri jambo ry'Imana yari yashyize ku mutima wanjye. Yari yambwiye ngo mbabwire ngo mwitinya byabarwanije byose. Ari abantu bari mu Rwanda bazabona iyi video bari mu mahanga. Imana iravuze ngo witinya ibyo uhura nabyo, intambara ufite nizo wabonye. Imana iravuze ngo witinya uburwayi ufite ntabwo ariyo ryo herezo. Oya, nubwo waba ugeze ku rwobo, Imana iravuze ngo ongera ubeho. Imana iravuze ngo witinya ibyo wabonaga bikurwanya bihindutse nk'ibitariho. Reka dusenge Imana. Ndagusengera, ubaha Imana, dusenge tubwire Imana ngo Mana ngwino, kandi ngwino ukora ibikomeye, kuko abantu benshi twizeye Imana ariko tugenda tuyirebera mu mafaranga, abandi tuyirebera mu mirimo y'imyambaro, abandi tuyirebera mu mirimo ubucuruzi bwinshi. Ariko Imana iravuze ngo baho ongera ubeho. Imana iravuze ngo baho, kuko ibyakubeshejeho si amafaranga. Hari abantu benshi bafite byinshi ariko babuze amahoro, batabona ibitotsi. Ariko Imana iravuze ngo sinzira, baho. Reka dusenge. Imana turagushimiye ubutware bwawe n'imbaraga zawe, kubwira ijambo ryawe abera twumvise. Tugiye gufatikanya nabo mu kubizerera tuvuga ngo nibabeho, kuko ibyabarwanije byari byinshi n'intambara zari nyinshi, ibyari bikomeye byari byinshi. Ariko uravuze ngo bitinya, kuko ibintu byose byabarwanyaga bihindutse ibitariho. Ni ukuvuga ngo ibyabarwanyaga urabikandagiye, bibuza amaboko, imbaraga zabyo ziracitse, kandi ikigoyi kiracitse. Nabo nibatambuke natongere vosi krebonese ala shelozabi enekota felodemini ngaza komenifo taprozi mini ala bro igres tansoha shelobri efai grone. Umuntu wese wumva ubu butumwa umukomeze kandi umushoboze. Liso bie de kotrayi, wongera utanga imbaraga mubera na itorero rya, wongera uriho imbaraga abantu bose bazabona iyi video. Uravuze ngo nibabeho, kandi uravuze ngo nibongere bahumure, kuko uri Uwiteka, kuko ibyazaga byose bimeze nk'ibintu bigaragara bitera ubwoba. Uravuze ngo ibyo byose bihindutse bitariho. Ndagushimiye rero Mana, kuko ibi byose bihindutse ubusa, byabarwanyaga bihindutse ubusa, indwara bari barwaye zihindutse ubusa, ibyari byarabahinduye abanyabyaha byongeye guhinduka ubusa. Shalo ele efosigre de tandomene kotrasir ene maikota siri fodre komene sanshoni daki fobre miri atala westanse. Aleluya. Ndagushimiye, bikore byose icyo ushima ugikore mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe imbaraga, Imana ibahe gukomerera muri yo. Tubishimiye Imana kuko ibanye natwe. Yari Uwihoreye François Karosi, unyobora mu cyaha hafi ADPR. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.